Twongeye kubaha ikaze mwe mudahwema gukurikirana Trade News, aho tubana isaha ku isaha mu makuru agiye atandukanye aba ari kuvugwa hirya no hino mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Aho amakuru muri aka kanya tuyakesha Imvaho Nshya, aho yanditse kuri iyi nkuru y'inyamasheke y'umushoferi w'ikamyo yo muri Uganda yagonze umukingo agahita ahasiga ubuzima. Umushoferi w'ikamyo yavaga i Kigali yerekera mu karere ka Rusizi yagonze umukingo ageze ahitwa ku Gisakura, mu mudugudu wa Rwumba, akagari ka Buvugira, umurenge wa Bushekeri, akarere ka Nyamasheke, ahita ahasiga ubuzima, ariko Tandiboyi avamo ari muzima. Ni impanuka yabaye mu gitondo cyo kuri uyu ku cyumweru, tariki ya 12 Mutarama, ahagana saa 1 za mu gitondo. Bivugwa ko umushoferi wari utwaye iyi kamyo ifite ibirango UBA 782 V yitwa Karinda Barigeya, mu gihe Tandiboyi we yitwa Tanamani Agaba. Urwego Aimable wavuganye n'Imvaho Nshya ari aho impanuka yari imaze kubera, yavuze ko yabonye uko yabibonye ko ishobora kuba yatewe no kubura feri ku mushoferi wananiwe gukata ikorosi agahita akora impanuka. Yagize ati: "Imodoka yahise yangirika cyane ku buryo byasabye igihe kinini ngo umurambo w'umushoferi ukurwemo, kuko ibyuma by'imbere byose byari byamutsikamiye." Tandiboyi yavuga uko yavugaga ko bageze muri ririya korosi, ahamya ko yabonye shoferi byanze pe, abona ko impanuka igiye kuba, abura icyo yabikoraho, kugeza ubwo yabonaga shoferi ayikubise ku mukingo ahita ahasiga ubuzima. Abaturage bo muri ako gace bavuga ko atari ubwa mbere impanuka nk'iyi ibereye muri ririya korosi, ahubwo rikunze kuberamo impanuka nyinshi. Umuvugizi wa Polisi y'igihugu, ishami rishinzwe umutekano mu muhanda, CP Emmanuel Kayigi, yaremereye Imvaho Nshya ko impanuka yatewe no kubura feri, yananiwe gukata ikorosi ryari rihari, imodoka igata umuhanda ikagonga umukingo, shoferi agahita ahasiga ubuzima. Umuvugizi wa polisi Kayigi yagize ati: "Tandiboyi we yavuyemo ari muzima, umurambo wa nyakwigendera ujyanwa mu bitaro bya Bushenge. Aha haracyakorwa iperereza ngo hamenyekane nyirizina icyateye iyo mpanuka." Yongeye kwibutsa abatwara imodoka nini kujya bafata umwanya bakaruhuka, bakanareba neza cyangwa se bakagenzura imodoka zabo ko nta kibazo zabateza. Anongera kwibutsa abatwara ibinyabiziga n'abagenda mu muhanda bose ko buri wese umutekano mu muhanda umureba, bakwiye kuwukoresha bitwararika. Ngayo nguko rero, iyi mpanuka uko mubibona iteye ikibazo ndetse iteye n'ubwoba, aho shoferi bivugwa ko yahise ahasiga ubuzima. Ngira ngo muri kubona ku mafoto uko iri korosi ryari rimeze. Ni ibintu biteye ubwoba, ni ibintu biteye inkeke mbese. Plaque ngiyo rwose ku bayizi ngira ngo, cyangwa se kubo iyi modoka yaciyeho nyine, ngayo nguko ibyayibayeho. N'andi makuru rero turagenda tubagezaho nka Trade News. Icyo tugusaba ni uko wakora subscribe kugira ngo utajya ucikwa n'andi makuru tukugezaho gatanu kuri gatanu kw'ibiri kuvugwa mu binyamakuru. Ciao ciao.